ubu ngubu hari ikintu kiri kuvugwa uwo bita Scovia mama rwa Gasabo hari Prince Kid hari Legacy Hotel hari Miss Jory hiyongereyemo ikintu cyo gushaka passport z'abakobwa ari ku Gibugande gukora protocole hiyongeyemo na Muhozi uriya mudamu ngenda mwubaha ngo yivuguruje yamaze ninde utakivuguruza we ntago ujya yivuguruza ngewe ntago birambaho uwo mudamu n'umuriro uhita ubona ari mama rwa Gasabo twifitiye ahangaha a breaking news ngwiki uwo mudamu umuhindekazi neza mama rwa Gasabo wenda ikiganiro nimba ajya gukurikira bishatse kuvuga ngo ashobora kuba mbere yaravuze ko Jory ari umugambanyi uyu munsi warana akaba aravuga ngo ni umuterankunga wa operation yabayeho kugira ngo abana ngo bave muri rihohoterwa akongera kuvuga ko icyumba cyo muri Legacy cyabonetse nyuma hakaza kuvuga ngo iki cyumba ntago tubizi neza avuga inkuru z'uburyo Jory yagize gutya na gutya umuntu wanga Jory yarishimye agaruka avuga ati kumbe Jory n'umuntu warwanyaga ihohoterwa ry'abana umuntu wanga Jory yarababaye Murangira Thierry ubwe yivugiye ati umuvugizi wa RIB ubwe yivugiye ati ibi bintu by'inkuru za buri kanya niwe mwagize platform Jory Prince Kid harimo guharabikana umwana mara yasohotse bamutaye intanga munuza mu matwi ayo makuru urayumvishe kaye ntayenze ahubwo rero nimuvuga ibya Prince Kid muvuge n'abanyanijera uko batumariye abana nese si bavuga ko ya muri kodinze Mweto se we narabyora na Mweto nawe arabyemera ko ya muri kodinze ikiganiro cyari cy'abantu babiri yari Prince Kid na Mweto reka tuvuge kandi ayo makuru tuvuge ko cyangwa bikekwa kuko ntago biremezwa ushobora no gusanga barateze udukurura amajwi muri iyo modoka atari na Mweto wayateze bakunzi ba Palace TV show nongeye kubaha ikaze aka kanya bitewe n'ibyo tugiye kuganira ndetse no tugiye kuganira nawe ntujye kure kubera ko ibigiye kuvugirwa hano ni ingenzi kandi ntago ndari buvuge nk'abantu ngo byagukoraho ahubwo byagukiza bishatse byagukiza bishatse byagira andi makuru mashya bigusigira mu matwi yawe uwo tugiye kuganira nawe nta wundi ni boss ariko ubwo tubanze duha ikaze buri muntu wese dukurikiye uri urebera ya mu Rwanda East Africa muri Afrika yose Uburayi Amerika Asia upfa kuvuga ikinyarwanda ukaba dukurikiye ndetse nawe bakigishije tugwaye ikaze cyane kuri Palace TV show tugiye kuguha ikaze rero aka kanya nawe ikaze cyane makuru se King ni sawa umeze neza nta kibazo ubwo mbaze kunkanda muri kunga therapy ahubwo bwira inshuti zawe zinazo tuzikande ntagiye kurwara rubagimana ku myaka yanjye aya ntago wagera muri genuine ngo ukirwaye bagimande na service za yoga na yoga musigaye yoga classes bariko nini nyumira hanga habera yoga classes zifite umuzungu waturutse Autriche abantu mu expert muri aka karere k'ibiyaga bigari ngo nimwe musigaye mufite therapy ya mbere muri Afrika kwisahubwo n'abanyarwanda batangira kubikritika ngo abantu ni hehe hari ababikrititse se hari n'uwambajije ngo ni hehe avuga ati abantu b'abanyamakuru kuba muzanye na bari abantu abwe wajya muri Central Africa wajya Zimbabwe ati waza ku gishushu cy'imironko hose barahakora yambwiye ati gusa ati se buriya mu menyo ntibajya bakora abana ngapi umenyo no muda wapi okay tugwaye ikaze rero tugiye kuganira ku bintu byinshi biri hano hanze ase we buriya nk'amakuru ubona muri no minsi ari hacicikana nayahera shani ibya Prince Kid ni ibya Jory ni ibya Gasuku nawe rwose abari aho ngaho urizi Gasuku isubiramo ibintu byose biba byabaye bikabikomanta ubundi turiho kugira ngo tuhite tunanzika mbwiza ukuri ubundi wowe mu busesenguzi bwawe cyase mu mboni zawe iyo urebye umuntu uyu munsi nawe ikiganiro cya JeanPAUL yazanyemo case abantu batari bazi ubu ngubu hari ikintu kiri kuvugwa
uwo bita Scovia mama rwa Gasabo, hari Prince Kid, hari Legacy hoteli, hari Miss Jory, hiyongereyemo ikintu cyo gushaka pasiporo z'abakobwa ari kujya Bugande gukora protokole, hiyongeyemo na Muhozi, buriya ndaza kuzanamo nde wundira, ndaza kuzanamo muri no case nanone mu byo tujye kuganira umuntu bita Murangira Bitieri wa RIB. Mu kiganiro yagiranye na Sabe nawe yaravuze ati abantu bari kuvuga ibyo batazi, batangiye gukritika ibintu bitari ngombwa no gutangira guhuza ibitari ngombwa. Ndashaka twinjire muri iki kintu neza. Kuki urukiko rwashyize urubanza mu muhezo, ibyo bituma hakururuka ikintu kibihuha nk'uko Prince Kid yabivuze, uyu munsi wa none bakaba nta access bari gutanga ku rubanza kugira tumenye ko rwagenze. Noneho aka kanya Murangira Bitieri akaba atangiye kuvuga ngo bazana ibihuha, baraza kubahagurukira, itegeko riraza gukora icyo rigomba gukora, defamation. Ibyo bintu uraza kubimpuriza gute n'izi speculation ziri hanze kandi wumva ko ibintu biro biragenda bikururuka? Ya ku bintu by'ubuha umuntu wavuzwemo cyane uko Jean Paul yabivugaga, yavugaga mama rwa Gasabo, ariko uriya mudamu ngenda mwubaha ngo yivuguruje yamaze. Ninde utakivuguruza? We ntago ujya yivuguruza? Ngewe ntago birambaho. Ntago birakubaho. Byakubaho ariko ntago bizara abo njya mbona bibaho nanjye byambaho. Ese Jean Paul ni utivuguruza? Bra Jean Paul yavuze atumva ko mwofendinze, ariko ni utakivuguruza. Kuri iyi si umuntu utakivuguruza ni Imana. Noneho uriya mudamu uze kujya online wandika umudamu bita Plaki Sharma, n'umudamu w'umuhindekazi. Hari channel abahinde bari kuzamura muri iyi minsi, bashaka kwizatsinda cyangwa gakuraho izi za CNN ikazirusha imbaraga. Kuko nakurikiranye amakuru bavuga uburyo batangiye iyo channel bita Wiyon, uze kuyireba. Babazwa nuko CNN, BBC, Al Jazeera bavuga inkuru z'ubuhinde uko bo babishaka, bagapaintinga ubuhinde uko bo bifuza ko busa. Abahinde baravuga batari ko dufite natwe abanyamakuru, kuki tutakemvesha muri icana tukayigira populaire, noneho twigire cyane ikunzwe ku buryo CNN n'izindi nta muntu bagishaka kujya gute uyigeranyije inkuru zazindi ziri hoti. Ibintu kuvuga ko ndi umwe mu bantu y'ikinyamakuru ko gifite inkuru ishyushye. Icyo kinyamakuru usibye kugisubscribingaho saa 10 z'igitondo nkibyuka nicyo kintu nkora. Ujya kurebaho, ndabanza nkareba New York Times bavuze iki, nkareba The Guardian bavuze iki, nkareba CNN bavuze iki. Ariko especially kuri izi nkuru za Putin nabande Urusiya na Taiwan, Ubushinwa na Taiwan, nyine inkuru ziri international, ntago nayinyibona umwanya w'izo za CNN na za Sky News. Nara icyo Wiyon uze kureba ikiganiro bita Gravitas Today. Uwo mudamu n'umuriro yitubona ari mama rwa Gasabo twifitiye ahangaha. A breaking news. Ngwiki? Uwo mudamu umuhindekazi neza mama rwa Gasabo, wenda ikiganiro nimba ajya gukurikira, abaye uriya mudamu ari umwe mu bantu baba modo yigiyeho mu buryo akora ziriya nkuru zicukumbuye kandi mu buryo avuga inkuru ashize amanga. Uwo munyamakuru yavuze ijambo rikomera avuga ngo abantu ntago bita ku magambo babwira iri kuvuga inkuru, ahubwo bita ku buryo watumye bo biyumva mu gihe uri kuvuga iyo nkuru. Avuga yuko ushobora kuvuga inkuru y'ikibiribiri ariko bitewe n'uburyo wayivuze abantu nk'ibihumbi 5 kabaza kuyumva, undi nawe akavuga ya nkuru n'ubundi, ariko ugasanga n'abantu 10 baravuze kwireba. None se uvuze ibyo nahita numva ko mama rwa Gasabo Scovia uramufata nk'umuntu w'umuhanga cyane. Mu gihe uwo bita Jean Paul yavuze ati tuziranye mu gihe cy'imyaka 9, ariko mu gihe cy'imyaka 9 mubonye yivuguruza. Bishatse kuvuga ngo ashobora kuba mbere yaravuze ko Jory
ari umugambanyi uyu munsi warana akaba aravuga ngo ni umuterankunga wa operasiyo yabayeho kugira ngo abana ngo bave muri rihohoterwa akongera kuvuga ko icyumba cyo muri Legacy cyabonetse nyuma hakaza kuvuga ngo iki cyumba ntago tubizi neza mu magambo yavuze akavuga we wo bita Jean Paul akavuga ngo iki cyumba cyabanje kuvugwa n'umwe mu biganye n'abamporiki muri segondere bitewe n'ibyo abaziho. None reka nanjye nkubwire ni byiza kugira source of information yizewe amakuru yizewe ariko burya buri kinyamakuru kigira line yacyo shokwa line yanjye ari gukora inkuru nkuko Jean Paul agenda akavuga n'umucamanza akamubaza hakaba ibintu ashobora kubwirwa n'umuntu akavuga ibyo ngibyo ko ntabibaje umucamanza ntago ndi bivuga ntago ndi reporting mama rwose akavuga ngo njyewe ipfa kuba ari inkuru ninshaka nyibwirwe n'umwana ninshaka nze kuyumvana nze kuyumva hano nicaye ndi muri restaurant icyo nshaka njyewe ni ugufidinga abantu amakuru y'ibiri kuvugwa hanze so buri muntu aba afite umurongo w'inkuruzi rero kuba wakata ku murongo wowe inkuru uvuga ntago zizewe ni nayo mpamvu waje kwivuguruza cyangwa ukaba muvuga ngo yibeshye wenda wasanga koko yari yibeshye ni ibintu bishoboka kuko SCOVIA ubwo yarivugiye ati genda umunyamakuru kurushwa ndi umugenzacyaha amakuru yose menye ndayatangaza exactly we inkuru nakubwiye ngo ni umunyamakuru waravuga ngo ndashaka abaturage bamenye ibiri kuvugwa hanze ntitaye ko ari uwo bikomeretse cyangwa bitari buryo gute kuko nekeza ko avuga inkuru z'uburyo Jolly yagize gutya na gutya umuntu wanga Jolly yarishimye agaruka avuga ati kumbe Jolly n'umuntu warwanyaga ihohoterwa ry'abana umuntu wanga Jolly yarababaye ko yamuvugiye neza so rero abantu nabwo tumba kuvana ku byo kuvuga ngo kuko umuntu yavuze inkuru iyi niyi ngo yashatse guhagarara ku rundi ruhande ngo yashatse gutica uriya mudamu ntabwo bagira kandi uriya mudamu nkurikije uko mubona afite vizi irenze iyo turi kubona muri aka karere cyane ibyo avuga wenda Jean Paul barabanye njye ntabwo twabanye uretse ko ari n'umuntu rero ukabona ko atari ubwa mbere umubonye nagiye kuri Instagram na Facebook y'account kuyamvuga uyu mudamu ubundi ni muntu ki ugiye gushakisha amakuru namushatseho amakuru namushatseho amakuru nsanga umudamu za 2016 wa Addis Abeba 2015 yagiye mu nama za UN zo kurwanya uburenganzira bw'abagore ni impirimbanyi y'uburenganzira nimba ari ubwo abaturage agiye kuvuga arabuvuganira koko nimba rero urabona ni umuntu umaze muri kariyeri mu bintu bya advocacy so rero njye ntago namwataka noneho ushatse kugaragaza ko Jean Paul yaba yatatse se SCOVIA yamwatatse kuko bose bari gukora inkuru zimwe kandi buri umwe ashaka kugira popularity kuko kuri iriya channel yanjye Genuine ako jubwira abantu basubscribing turashyiramo umunsi bayigera kuri iriya channel yanjye Genuine konga nkunda kubwira abantu ukora ikintu ki world class kora ikintu kiri ku rwego international ukora ikintu kiri kuri level y'igihugu yego uri kumva kora ikiri kuri level y'igihugu ariko ufite target yo kuzakora ikintu kiri world class level uriya mudamu ushobora gusanga plan ye kandi nkurikije analysis yanjye uriya mudamu ntago inzozi zari kuvuga ngo ndakora inkuru mu Rwanda nkundwe then it's done uri umuntu wazengurutse ibyo bihugu byose nabonye yazengurutse na Ethiopia niki hari akantu gahinuka mu bwonko bwe atangira gutekereza ko ibyo ari gukora bigomba kutaba kuri level national level gusa urumva umuntu wagiye muri international level rero ushobora gusanga nka vision ye cyangwa aspiration ze ari ugukora inkuru nko mu myaka nk'itatu imbere agafite gahunda yo kuzakora inkuru ziri mu Cyongereza akaba ari practitioner dufite mu myaka 5 iri imbere mu Cyongereza rero ngiye uriya mudamu ntago namwataka ahubwo abantu nk'abari nibo dukeneye nizo ntwari dukeneye mu itangazamakuru
hanyuma se abantu ko bakunze gukritika cyane icyo twakwita nk'amakabya nkuru ari mu nkuru ziwe cyane nka hano abavuga ati noneho cyangwa nkumvishe nka audio yavuga ati ampaye nka data noneho ibyo namenye uyu munsi kubivugana ndashaka aho mbihera nabibuze noneho mu bwacyo mu gitondo akaza avuga ati namenye ibindi kuri ibi biza bivuguruza bya bindi abantu benshi rero barabikritikaho ubwo ndashaka guhita mbihuza nuko Murangira Thierry ubwe yivugiye ati umuvugizi wa RIB ubwe yivugiye ati ibi bintu by'inkuru za buri kanya niwe mwagize platform Jolly Prince Kid harimo guharabikana icyo cyo nyine ukivuga iki iryo harabikana rirahari cyangwa ntaryo no gushaka gusa nuko nyine bari abantu mu comment birimo bamwe murashaka gukinga ibifi binini kugira bitazavugwa nekereza ko mura defamation nige naje nkavuga ngo wakoze iki niki kandi ataragize gute ataragikoze ariko mugenje yavuga ngo biri kuvugwa ndi ku reporting izo source information zishatswe zikabura byaba ari ikosa wenda nabibwiwe n'umwana wo mu rugo ibyo ubwo ntibyaba ari bya byo gukwirakwiza ibihuha byo ko nabyo mu mategeko bihanirwa gukwirakwiza ibihuha njye ntabwo ntekereza ko umunyamakuru akwiye kwitwaho umuntu ukwirakwiza ibihuha icyo kintu nacyo kuko urabona mudamu hari inkuru yakoraga zigeza ku 100,000 mu minsi 2-3 gutyo kira ni ikintu cyiza ari nacyo ngewe muri izi comment nakunze muri izi biganiro nakunze kugaragara ku rwego rwa Prince Kid ariko nanone nabivugaga nk'uvuga uko numva ntekereza ha muntu nshinje ngo wakoze iki niki ku bwanjye numva rwakabereye ku karubanda akabona ubutabera kuko ndamureba nkibona rero kumva icyo kintu yego ku bwanjye niko ndi kujya gute niko ndi kubyumva ariko ubutabera bwo bufite uko bubyumva ububasha bwarwo bufite uko bubyumva none nkagaruka kuri uriya mudamu we akazi ke ni ukuripotinga inkuru ziri kugira gute ziri kuvugwa nimba dushaka ko business itera imbere n'itangazamakuru igomba kujya gute gutera imbere itangazamakuru niba itangazamakuru ivuga ngo kuko nk'ubu abanyarwanda bakunze karabaye niri gucuruza umunyamakuru usuramuza gucuruza karabaye ntago wagwa mu n'umubuza gucuruza karabaye usenya za dreams zo kugera kuri international level kuko kugira agere kuri international level kineye ko abanyarwanda bamuha views kuri zo karabaye none RIB ko yatangiye kubyanga ntago ari byo uvuze ko RIB yatangaje bitari ngombwa cyane twewe ngiye ubu ku buryo by'interprete nibyo bitari byo gute RIB iri guhagarara mu cyo ngo defamation nanjye nakubwiye nje nkavuga ngo kanaka we wakoze iki ngiki nta kiguhamye bikaza gusanga atari cyo ntago navuze ko hari amakuru nahawe ntago navuze ko ndi kuri reporting kuko nge sindi n'umunyamakuru dayeri ariko nje nkavuga ngo kanaka wakoze iki ukakimpamye akiguhamye iyo ni defamation ariko nimba ntagiguhamije nge naje ndavuga biri kuvugwa ngo yego mu gitondo azama ngo burya ntago ari ibyo ahubwo ukuri nuko nyine ndi kuri reporting urabyumva situation ndaje mu situation iri hanze umunyamakuru wavuga ibiri kugira gute ibiri kuba cyangwa ngo uvuze ngo ko se yapfuye ngo nago ari umwisha niko so rero uriya ni reporter hanyuma JeanPAUL ko we yavuze ko harimo kwivuguruza nyine ngendo ndashaka guhuza ahubwo niho twabona ubu professionnel bwe uriya mudamu
kuko ikintu yakirebye nyuma aza kwakira andi makuru. kandi koko ejo mu kiganiro yakoze cya mu gitondo yavuze ko hari amakuru noneho yahawe n'abana bo ubwabo badashaka kuvuga, ariho yavuze ku gusambanywa k'umugabo ku bana babiri, cyangwa se nanone akavuga nanone umukobwa ku bagabo babiri. hari aho yageze aravuga ati si ubu nk'aba bana ko depression zibaho, ati nk'uyu mwana nimba adashaka kuvuga akaba adashaka ko ari buze kubigaragaramo bikamwibutsa ibyo yaciyemo, ntajya umucamanza afata umwanzuro wo kubabarira umuntu bitewe n'uburyo yorohereje ubutabera, birashoboka rero ko yamubabarira yego bite ashingiye ku itegeko runaka ribimwemerera. rero njye mfite icyizere ashobora kubabarirwa. aha ubwo rero abantu barabyumva ko nawe ubishigikiye nk'ibyo murangira avuze ati mureke speculation ngo bishobora kubahana. Defamation buriya mwe tuvuge Prince Kid wenda tuvuga aramutse atsinze bikagaragara ko nta biriya yatabikoze, uri kubyumva, ashobora kuza akavuga ati ngenda regera defamation. Okay, ubu rero twitega iki nyuma y'uko urubanza rwamaze amasaha 7 ntitugire icyo tumenya cyavuyemo? Ubu twitega iki kuri rubanza? Twitega iki ku bakobwa bari hano hanze? Bamwe bivuga ko banakuyeho amatelefone. Turitega iki muri societe nyarwanda kuri kira kibazo? Je numva Imana idufashije uru rubanza rukarangira vuba. Hari ibintu bitinda ukabona ibyo biri kwangiza ahubwo ni byinshi kuruta iyo uri gukemura. Dushobora kujya guhana abo banyabyaha bangije abana bakuze nacyo kibuke. Yego. Cyakwenda bakaba baritwaje icyo bari cyo. Ariko nanone tukaba twagusha majority y'abana none muri depression no mu kimwaro. So uru rubanza rero Imana idufashije rukarangira vuba, iyi case kibagirana, kuko bani bazakubeshye umuntu nagutuka cyangwa akagusebya uzamureke nyuma y'imyaka 2 ntawe uzibuka ibyo yakuvuze. Ubu ngubu n'ibyandimba ati twarabyibagiwe. Se ntitwabyibagiwe. Nyuma y'amezi 6 twarabyibagiwe, kandi nawe yarabyibagiwe. Yaba atarabyibagiwe yakabaye nawe aregera defamation. Ariko ntayo yaregeye, yaricishije yaratuza. Uhamahirwa ngana iki Prince Kid yo kuba yasohoka? Kuko twahuriye inshuro nyinshi ku rukiko mu rubanza, bumvise ibivugwa, umuhamahirwa ngana iki? Mbaye naratenda inzu rubanza tukamenya uko byagenze, nakabaye nzi wenda nzi ku ruhande rwe ibimenyetso batanze bashinjura nyuma y'ubushinjacyaha bwagize gute. Twamenye icyo ubushinjacyaha bwavuze ko bo nawe twamenye ibyo batanze bashinjura. So ntago nambasha kumenya ngo afite kuza tajizi nizi gusa amahirwe menshi ndi kuyaha ko umucamanza ashobora gushaka ingingo yarengera Prince Kid, cyangwa igihano cyoroheje wenda kwamba nk'imyaka 2 isubitse, cyangwa akafungwa nk'amezi 4. Amezi 4 y'ikiseyo? Kuko reka nkubwire ubutabera itegeko buri abadepite yo bamariye n'abasenateri bari kwiga ku mategeko niki, bamara umwanya bareba iki ryo tegeko rizakemura. Eske mu gihe aba situation imeze n'icya byagenda, eske byagenda ko ngewe maze iminsi mbona abantu bose bagenda bahabwa abantu ugasanga neza umuntu ubutabera mu gihe usanze ko gukomeza kumufunga atari byiza ukabona baramurekuye, cyangwa bavuga ngo reka tumufunge nk'amezi 6, kuko ntago ubutabera butwanze. Ni inzego tuba twarashyizeho, bamwe ni baso wanyu, abandi ni bene wanyu, abandi ni mwarakuranye. So n'abantu nkawe ariko bashinzwe kurwanya ikibi no kurwanya ingaruka z'ikibi. Okay. So rero birashoboka ko Prince Kid yarekurwa, ahubwo abantu ni bareke speculation uko ari kuzongera bishobora kwangiza amahirwe yo kuriya mungu yagira gute. Okay. Ijambo rimwe ndadusoza. Umuntu bita Jory, umuntu bita uyu Miss uriho ubu ngubu, ni harya yitwa
uyu ni nyine nawe watangaje Muheto uhuye na Miss Muheto ugahura na Miss Jolly aka kanya wababwira iki cyo nabwira Miss Jolly iyi kesi iracanganye pe mu by'ukuri iyi kesi iracanganye ashobora kuba nawe ari umufatanyacyaha cyangwa akaba atari umufatanyacyaha nk'uko mama Rwasaba yavuze ati burya ahubwo yashatse kurengera abana sibyo yego icyo namubwira iye kuzakometswa no kuvuga ngo navuzwe ibi cyangwa sinavuzwe ibi ahubwo nimba ari umwere n'iriya kampani ya Prince Kid akaba atarashatse kuyimutwara nk'uko bivugwa yicibwa intege n'ibyavuzwe akomeza urugendo rw'iterambere yagize gute yatangiye ariko nimba atari umwere koko akawenda nta bufatanya cyagize muri ibyo by'abana ariko akaba arafite akantu k'agatima ko gutwara kampani yuriya ko nimba umuntu ari umunyabyaha ntabwo bivuze ko ibyo bitwarwa sibyo aho ngaho nabwo namusaba kwihana njye ndumva ari ibyo namubwira Muheto Miss Muheto we ni umwana ukiri muto we nta n'ibyaha byagiye bimushinjwa ngira ngo arabibonye abantu bose bavuga yuko ibyabaye byose nta makuru yagize gute yatanze se nta makuru yari afite gusohora audio sa yisohoye ariko yari yabisabwe gusa nanone umutima wo gufata audio sha urumva afite ikindi cyamupushingaga afite impamvu yayifashe ntabwo wamaze iyo mpamvu muhuye ibyo bintu byareze mu bana mu minsi ishize ndabyibuka muri 2021 hari abana muri kampani bajya ko nukabona umwe avuganye na mugenzi we aramurikodinze atayimusabye kavuga ati boss akojya kumva kurungikiye audio ati ngibyo ibyo twavuganye so wari wabaga wayimusabye se utayimusabye narayisibagiye audio nanyiza nkamuhana nubwo amakuru yaba ari kumbwira yaba afite akamaro yaba lofeti yuko wagambaniye mugenzi we mwaganiriye kandi akwizeye waba uri umuyobozi mwiza abandi bahita babigenderaho bagahita banirukana wavugaga muri audio umva ariko ko bayampagada ni ibintu byeze mu bana muri iyi minsi ujya kubona ukana umuntu ariko ubu nta muntu ukiyiba ngewe umpaye nta abantu bose tuzanye barabizi ko izo audio ntashobora kuzajya minsi ishize nabonye umpa video ahantu runaka ibyakorerwaga abantu mubaza impamvu yarambwira ngo nagira ngo bimenye nta kintu ndi bubikoresha wabonye umuntu yakuhaye video y'ibyaberaga abantu arambwira ati gira icyo uyikoresha mu by'ukuri nta kintu ndi buyikoresha abantu nk'abo rero katubiyame oya ntitugakundana hari umuntu wigira umunyamakuru bitari ngombwa ariko se umuntu mwaganiye muri babiri kuko buriya akantu gahari nta mutipe ushobora kukubwira ngo mbure mama utamuhaye umwanya ati mbura ababyeyi banjye ati mbura abavandimwe so rero uramutse ufite umutima w'ubumana n'iki wamureba ukavuga yo poor guy ari in love kundo rwamwishe ariko kurengaho kajya kumurikodinga kajya no kubisohora nubwo Jolly nubwo bavuga ngo Jolly niwe wabimusabye nubwo waba uri mama wabinsabye nanjye reka mbivuge ubugambanyi si ikintu ukwiye gutumwa n'umuntu wari we wese bishatse kuvuga ko Muheto ari umugambanyi rero oya ntabwo mwise umugambanyi icyo ngewe ngaye ni icyo gikorwa cyo kurikodinga koko ni ariko byaranabaye kuko nese muri kuri yabonetse ati nese se bavuga ko yamurikodinze Muheto se we narabyora na Muheto nawe arabyemera ko yamurikodinze ikiganiro cyari cy'abantu babiri yari Prince Kid na Muheto reka tuvuge kandi ayo makuru tuvuge ko cyangwa bikekwa kuko ntabwo biremezwa ushobora no gusanga barateze udukurura amajwi muri iyo modoka atari na Muheto wayateze umva ahubwo rero bite n'ibihuha mumaze iminsi mutangaza muzageraho muvuge yuko umuntu yanishe umuntu ataranamwishe byarataye abanyamakuru reka dusoreza iminsi y'imperuka umugani wa JeanPAUL ngo abanyamakuru mu minsi y'imperuka uko ibihuha muri kuvuga ushobora gusanga ubu igihuha cyaravuze ikigero kibukuri ko Muheto yari kodinze nde Prince Kid ushobora gusanga atanamurikodinze
baratezwe amajwi baratezwe udufatwa kuko muheto naraboneka imbere tangaza ko bavuga ati naramuri codings Prince Kid nawe ntaraboneka imbere tangaza ngo nari recordings bivuze ko bari codings ni ikibazo reka tuharire ibisigaye ubutabera ibintu byibiwa rwose iriya nkuru ya Prince Kid muyireke mwivugira izindi nkuru biragoye kuyireka kuko niri kubaha views oya usije no kuvuga ngo kuduha views biragoye kureka ikintu kiri mu bwihisho cyakagombye kuba kizwi n'abantu bose imigendekere yacyo mu gihe icyo nyiri gushinjwa ashinjwa kizwi n'isi yose mu guhanwa cyangwa se mu gukemura impaka kikaba kiri mu muhezo ngoro muzaba nka The Guardian niyo yivugira ibihuha kuva ku munsi wa mbere kugeza ku munsi wa 30 ayigiye mbyuka nari amakuru banditse ko suba abantu reka tuzajya tubishaka tuzamenye ko bigenda urukiko nirwo ruzatangaza umwanzuro reka ngushimire cyane God akoze cyane nshimire n'abantu kuri Palace TV show babwire gukomeza gukora subscribe share comment ndetse na like kugira ngo tujye tureba tunamenye ibyiriweho ku munsi ndetse no ku isi yose asante sana King